Kiriya ni karibu hano ni muri studio ya Gas & Join. Uyu munsi tugiye gukora Instagram story muri Adobe After Effects. Ntucika Instagram story tugiye gukora rero ni Instagram story y'umucuruzi, umuntu ufite shop iri online. Turayikora gute rero? Turakanda hano kuri new composition to creating a composition shasha, genda yita IG story. Yereza gute 1080 kuri height 1920, ndaheza frame rate ya 30 mu gihe kingana n'amasegonda 5 kuri color imeze gutya. Urabona ko isigaragara muri composition panel. Ino size ni yayindi ubona iri kureba story kuri Instagram. Nda creating layer nshyashya rero, shape layer, nindangiza nyite background, nishyireho feel, ni feeling ho color imeze gute, imeze gutya, kugira ngo igaragare rero muri screen. Nuko nkora invert bikagaragara, and then nshyireho transition yitwa linear wipe. Transition rero ndayikora gute? Ndajya hano muri effects, linear wipes, transition hano nshyireho keyframe, nindangiza ngende ngere ku isegonda rya mbere, itengarukira hano muri 55 maybe, ariko kuri angle 180 ndashyiraho is keyframe, ndangiza ndebe animation ukuntu imeze. Animation yanjye imeze gutya. Hano ikintu gikurikiye rero ni ukuhita nshyiraho ishyi, nshobora kuhita nshyiraho product nyamukuru. Hano ndashaka importinga umupira mwiza cyane guturuka muri motions. Shout out kuri motions by the way, yeah, muri mu kazi kose guys. Hano nda creating a composition ari nshyashya, ariko iyo ndayihereza size ya width ingana na height, ndangiza nyite image yanjye ndi importingamo wa mupira kireho fit comp kugira ngo ukwirwe neza muri composition. Ndangiza image nyizana hano kuri timeline yanjye, ndanimitinga nayo position, shyireho mbi keyframe kugeza ku isegonda rya mbere. Ariko ndashaka kugira ngo hano ni position zo kuza kubiri hano gutya, nigera ku isegonda rya mbere ndashaka kugira ngo position ibiri hano mu hagati neza. So position ya mbere nayo iraza kuba iri hano hejuru hano gutya. Ndangiza nshyireho ease kuri keyframe zose, ndebe animation ukuntu imeze. Position ya kabiri nshobora kuza nashyira hano gutya keyframe, ni plane ukuntu imeze. So product rero irajya imanukana na background gutya. So ikintu nshobora gukora hano rero, nshobora kwita nshyiraho agashape kameze gutya kagasayiko, gafite shape ingana gutya, the feeling of color njya kuba nka gutya maybe or even better. Ntago ndi umu expert mu bintu by'amakalasi cyane, ariko nshobora gukora shape imeze nka gutya, narangiza nkayishyiramo hagati neza,
nkayita nayo cycle. Ugomba kwita amazina yawe rero kugira ngo bitaza kugucanga. And then ushobora kwita nshyira text imeze gutya ko iyi product bayigabanyijeho kabiri 20% uyu munsi. Text ushobora kuza akanda hano ugahita uyishyiramo, nkayihindurira font nkayishyiraho mont salat ngo font kabi narangiza byombi nkabishyira mu nyuguti nkuru, ubundi nkanahininga neza mo hagati. Ndahita nzanye parenting hano kuri cycle kugira ngo animation ino cycle nzo kuyiha ize kumanukana nayo. Speaking of that, reka tuhite tuyishyiraho iyo effect hano kuri position ku isegonda rya mbere. Iraza kuba nanone ifite indi keyframe, so turazihindura ngo izi keyframe ku isegonda rya kabiri rya mbere. Iraza kuba ifite position iri hano byibuze hano gutya. Urangiza ushobora kuza ukazamura ino cycle position ifite hano ku isegonda rya zero aho izo gutangirira position, warangiza ukayishyira byibuze ahantu gutya, warangiza ugashyiraho ease hano. Ndofusetingaho byibuze amaframe abiri kugira ngo tugire akantu kari smooth. Turangiza tugire gute dufitinge muri composition turebe animation dufite ukuntu imeze. Animation yacu itari imeze gutya, ngiye kuyibona. So ikintu tugiye gukora kingana n'iki, dushobora gushyiraho typography imeze gutya. Dushobora kuvuga ko uyu munsi ari special offer. Typography yacu tukaza tukayishyira hano byibuze hano gutya. Tukaza tukayishyiramo hagati ariko tukayohereza kala imeze nk'ino cycle. Twarangiza dushobora gushyiraho n'ino text yindi yako ari uyu munsi gusa, ariko yo tukayigira bold regular. Twarangiza tukanagabanyiriza font tukayoza kara ijya kuba gutya ijya kuba black mo gake. So ikindi ni ukuvuga ngo tukananinga neza nyine kandi ubona ko bijya kusa neza. Animation rero yizi text iratangirira kuri frame ya 10. Iyo special offer iza kuza kuba itangirira then on its day irakurikira nyuma y'amaframe byibuze atanu. Hano umuntu ashaka atangira gukora animation ya mbere rero imeze gutya. Turadisovinga mbere na mbere dissolve to white to black. Tra fading to black turebe ukuntu imeze. Barabona ko ihinduye kara, turatintinga hano tugarure kuri kara zacu. Barabona gutya ukuntu imeze. Same as here kuri special offer kimwe. Hano dushaka tugakora ka animation dutangirira hano kuri no position kagira ku isegonda rya mbere kakabona kurangira.
so ariko no karahera umunsi mo gakeya karahera no munsi mo gakeya karahera kari hasi kabone kujya hejuru I think so gutya turangize dukore isi nk'ibisanzwe turangize turakora iki turayikora hano iyo iyi animation dukoze hano hasi turayikora no hejuru kugira ngo bibe bifite gahunda turaza hano kuri only today tuze dukore naho akantu kaka animation gatoya kugira ngo bishye neza so ku isegonda rya mbere turashyiraho frame na hano iyo bitangire dushyire indi frame dukore is turangize duhindure position hano birahera munsi ni ku 1600 maybe 1700 1650 irangiza izamuke ho gakeya special gutya so kino hano tugiye gukorera n'ikindi tugiye gushyiraho button ya swipe up kugira ngo tugire ibintu bifite gahunda ikintu dukora rero turaza hano kuri shape 2 ari ukuntu bigera bikagucanaga mwana so hano kuri shape 2 turakora karegitango kameze nka gutya turangize tukaliningimo hagati tukite base zero kukarimo hagati neza turangize kukita base turagashyiraho text yanditseho ngo shop now iyo text turayigira umweru tuyigabanyirize size tugire like 55 maybe tuyaliningemo hagati tumanuke ariko yo turayigira bold kugira ngo iryohe izira komanda irimo hagati neza turangize ikintu dukora tugiye kuyanimetinga dushyizeho mask turayishyiraho gute turaza dukanda hano kuri shape 2 tuza hano kuri 2 create mask turangize dukore mask imeze gutya meze gutya then tuyishakire paf tuyanimetinga paf yayo so ikintu turi gukorera ni iki turaza hano aho iri buhere irahera byibuza somewhere like here niho ino base shop byibuza byakabaye bitangirira so turanimetinga gute rero turaza hano kuri content kuri rectangle path dukora iki
ugomba kumekinga ushobora kuba leya zawe ziri kuri timeline neza kugira ngo utaza kwibeshya. Powerful turabikora gute, turaza no kuri position dukandeho keyframe turangiza tuze tugarukire byibuze hehe hano ku isegonda rya kabiri maybe cyangwa se imbere yaho gato dushyire indi keyframe imeze gute hano ya mbere ku isegonda rya mbere ikintu turi gukora ntabwo iraba iri hano, iraba iri guturuka hano gutyo byibuze. Turaza turebe details neza twitonze. Kuvuga ngo animation yacu tuba dufite iba imeze gutya byibuze, niturangiza turakora iki, turashyiraho is ok. Urabona ko dufite aka animation gateye gutya na too bad. Ikintu tugiye gukora ni uku animatinga nino text kugira ngo nayo igire uburyohe. So ikintu tugiye gukora ni iki, tugiye gushyiraho opacity imeze gutya kuri position no opacity irahera hano byibuze hano irabiri kuri zero nijya kugera hano birangiye neza animation bigeze ku ijana is hanyuma position irahera hano byiza ariko hano iraba ikiriye kuri indi keyframe hano aho itangirira iratangirira hano hirya gato ku buryo bisa n'ibihuriyemo hagati. Ndabona ari kure somehow yes gutya ushyireho is nurangizuze kuri iki ushyireho swipe up kaka alo ka gaswiping up uraza hano byibuza kandi kuri pen tool ugashyireho gutya sorry urabanza creating shape layer yako uyite alo nurangiza uze kuri pen tool uze uyishyireho urahereza fill ya ntayo nta kintu ugomba gufilinga kuko ni akantu gatoya then stroke ya ingana byiza ni cumi na kabiri maybe nibongaza hano wihindurire inguni hano kuri line cap kuri bad cap urayigira round cap so round cap ndabona kirimo ukuntu umuntu ashaka kugira cumi na gatanu maybe yes and then kakibuka editingamo gakeya kugira ngo ugire akantu gasa neza maybe bongera ndayikora gutya
ushaka gukora ibirenze, ndakwizeye kabisa ibyo nakwira. So ino aro iratangirira hano ku isegonda rya kabiri, niho igomba kuza kubitangirira. Ifite keyframe ziteye gutya, turahera kuri opacity, nyuma amaframe 10, dushyira indi keyframe, nyuma andi maframe 10 nayo turashyiraho indi keyframe imeze gutya, tuzigire ease. Hano irasubira kuri zeru, hagati iraguma ku ijana, itangirire nanone hano kuri zeru. Alright, hano irabiri ku ijana, hano isubire kuri zeru. Urabona ko irimo iratera akantu, position iraba iri hano byibuze, position irahera hano igera ku maframe 20, ishyira indi position. Position irava hano hasi, maybe something like here, and then izamuke igere byibuze ahantu. Hanyuma dukore ease, twofusetingemo gake kugira ngo biryohe, turangiza zino frame tuzikopiye ku isegonda byibuze rya kane, turangiza dufitingemo composition mo hagati turebe animation ifite ukuntu kameze. Instagram story yacu rero twagomba gukora uyu munsi yari iteye gutya, ushobora gukora ibirenze kurushaho. Dusubire ubutaha rero, peace and love.